mbona bindenga ubwenge nkinumira. Ibyo mbona, ibyo mbona, ibyo mbona bindenga ubwenge nkihorera. Rukundo uri he? Ndabaza, ndabaza, Rukundo uri he? Wagiye he ko nakubuze? Abantu bose ku isi barihebye ngo umukene Nyabugogo umwana yica uwamubyaye, umubyeyi nkatinya kwikora mu nda. Icyo bapfa cyo ntigishinga, kuko iherezo ryacu ni mu mva, mu birwara amagana bidakira, intambara z'uruhurizo zidashira. Iyo uvuze ubiteze arabyihakana ubukanisha. Mwiriwe. Mwiriwe abana. Mwiriwe. Ego. Fogisi we uriyo se? Ni wewe. Komera komera. Jero jero. Meze neza se? Bimeze bite? Komera komera. Komera cyane. Wari ubuzeho. Kiri kurya sha. Byari imyaka myinshi cyane. Iminsi myinshi, iminsi myinshi. Kanze nkaraba intoki. Nari ariko nari ndi mu masuku hano ngaho. Wari uri mu masuku. Ubundi nze nkuvugishe neza mwa. Oya byo ndi kugushaka byihutirwa. Hey. Mu masoko ubona ari kwirira ngo mu masoko. Ubundi si amasuku. Ubu ngubu kanongeye ngusuhuze wabona nanakwanduje. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Iminsi myinshi mwana. Gutekereza noneho. Ntabwo ntekerezaga joro, ntabwo Ni impamo ya Mungu ukuntu twabanye igihe Ntabwo cyinshi, ntekerezaga igihe kabisa. cyinshi mu mutwe. Bibaga biri kuri motive. It is my head. Okay. Ah, none si Hanyuma ngo se ikintu ndi kugushakira, wa muntu nakubwiye ko nzaherekeza nyine, uyu munsi nyine ararongora. Korode. Ngo rero nagize ngo nyine unize kwa dukweto twawe mwana, nabonye twajana na sikire. Kiradu ubundi ziriya nkweto ni imvaburaya. Australia, Australia. Ako n'udusogisi. N'udusogisi turahari, ariko nyine uri kumva umuntu uba wagize uragura akantu utize. Abaniye no kogera hara kwa marongorwa asaha agatsima k'100 ntabwo bigoranye. Nawe urakana munani. Ubu nta biceri nagendanye, ariko nyine urabizi ahantu duhuriraga ni henshi cyane. Ubwo wakaniza tukareba ukuntu Ni turabigenza. Imporandi, ni imporandi ziriya nkweto, kandi uzifate neza. Ya ndabizi, ni inyepa. Uzifate neza. Misigari ndazifata neza, agacucu ndagahungu. Nawe ubundi usanze nari ndi mu bintu by'amasuku, sindateka, sindagira gute. Wambwaye si kibankozemo we. Oya, umwana, umva, nawe rero ikosa ukoze urazindutse, urazindutse, kandi urabona tubaga dushaka ngo duteke nka saa 9, saa 10, ku buryo ibintu Ariko nta kibazo, nta kibazo, wowe nta kintu ujya unyima, nta kintu ujya unyima, ntabwo mbishaka. Tubangutse, tubangutse. Ntabwo yahishije zari za kera. Umuntu uko yahindutse ra, ariko arabijya wenyine. Dore udukweto, dore ngutu. Urebe. Genda ucokemo, ugende wabakubise. Umva noneho nanjye niravuye namurambagiza. Ahubwo ihute, ihute, ushobora no gusanga amasaha agagufashe. Dore n'udusogisi ngutu. Kangende. Hagize n'ikintu ukenera waza nkaguhereza. Uzi ko nta kintu wanyima. Uri niga yanje, nta kintu nakwima. Ni ntaco, urabizi ibintu byose ni ku murongo. Ibintu byose biba biri kuri kereke bwasi. Straight, straight. Sawa sawa sawa. Thank you musaza. Sawa ubwo. Komera cyane, ntaribi. Ubwo nyine ubwo. Bye. Turagahuza, bye. Bye bye mwana, bye. Ubwo nguko. Umunsi mwiza, umunsurize, umunsurize. Ubwo natwe gakondo ubwo kabaraye. Nuko nyine tutari inshuti, ariko bye, nta kibazo, nta problem. Nta kibazo, ubwo ndamubwira. Bye bye bye. Sawa sawa. Bye bye. Bye bye. Bye sha, bye bye sha. Nyana y'imbwa biriya bigira bijya wenyine. Ntabwo nabyemera. Aho birashoboka. Ay, Asohora inkono ngo turye, ngo ni inshuti yanjye. Iyi minsi ntabwo akizi iyo zigeze, ibintu byarahindutse. Aku berlutut? Tidak akan. Nibagiwe inuza. Ngo wibagiwe kimwe. Nibagiwe inuza ya yindi bashiragamo. Tapi tapi. Yari tapi nayo nibagiwe ushatse urimo rwa muri mu rwawe. Tapi tapi tapi. Wayinzanira se? Byose ni tapi. Ariko ntaco kaze nyikuzanire. Ubwo ngubwo si ubwo bukanirebe, ariko wabona unanakora muzo unanakora ukazana akandi kayiko nawe ukore mu mwa. Nta kibazo. Ndakora ko nawe ukore. Ubundi ibintu byo gukaraba intoki nibyo bigezweho, ibintu by'amafoke ntabwo bikigezweho. Ubundi sinwazizana nkagenda. God have mercy upon us. Sibigenze gutya, ntabwo uramenye. God have mercy upon us. Rogi. Rogi. Karacunga ngenda funga. Niyo nataje. Mubaga mushaka ngo umuntu amanza aba bature mwabagenga. Rero urabona ngo arabunyiriza by'amabere ga nyina.